Uyu producer ngo witwa Kizi wari umaze igihe kinini muri country ubwo ni mu gace k'imyidagaduro nawe ngo yaciyeho yaciyeho yagize atya ati reka rero nkwereke aho mwabereye ndagiye ariko sinzi nimba ibintu narufika oya bivuge kuko abaturage baba bakeneye kumenya yagiye heze bivugwa yuko ngagiye kwikorera ahandi bakabikavugwa yuko yagiye muri 155 ari kibazo cyose nta makuru turamenye ariko iyi studio nubundi harya ngo yitwa ngo iki country country rero yakabaye academy ikigisha umuziki aba producer mbega nokuvuga ngo iyo urebye yakabaye academy keza kaba producer ahubwo ndabona babigira akazi bakajya bizamurira aba producer kuko umubosi uri hariya azabazonga ndetse uzabazonga next ni package oya nawe nabonye yashyizemo ibintu by'ubwishongozi bwinshi cyane Indes package nabonye ikiganiro yakoze avuga yuko ngiriya njyana ngo oya tuve ku njyana ngiriya njyana ngo uwitwa element yakoze ngo aflogako ngo arimo arabigiraho umva rero nari gikomeza kuzikuranguza iyi studio rero nibimera gutya bagatwara ba package nabandi bose bakabatwara nyiri studio yimuriri rusizi izamure abantu bafite imana gutesekana uko nyine mbivuze uwo ngo yavuze ngo element yageze ati ngo element yarabiye ariko mwagiye mumpabarira ubundi icyo mwita kwigana ni iki cyumwita kwigana ni iki mu gihe rero umuntu akoze ikintu genda abone iriya njyana yarayikoze neza yarayikosoye cyane mbega yakuyemo utuntu erega n'ubundi iriya boro ni ngiye package sinari nanamuzi cyane sinari nzi package sinari nkuzi nimba element avuga ko amaze imyaka ine wowe umaze imyaka ingahe witegura ajeje ubundi atangiye kwikaraga uribuka umuturage waduhamagaye atubwira ni n'umunyeshuri by the way uramwibuka avuga ngo bari kumwirukana ku ishuri ngo kubera ko atari gutanga bibiri byo kubaka ibiro bya directeur mbere y'uko ngo tuyijyamo uribuka ba bantu byavugwaga yuko bakase umukobwa mugenzi wabo intoki bamubagishije ikirahure barabafunguye nabo baratashye si byiza se baratashye ubushinjacyaha basanze nta mpamvu zikomeye ariko nabonye iriya kesi irimo abantu benshi bafungwa oya ntago irimo abantu benshi gusa irimo uruhuri ni benshi cyane iyi numvisemo harajemo ngo umwafande ariko umwafande ngo yaritotomye ngo ariko ngo cyane ngo ugishingire ngo bizinesi ya miliyoni icumi ngo nikirangiza kigire gutya dufite rero abantu bahohotera abandi bitwaje ngo amapeta n'amanyenyeri bafite cyangwa ngo poste bafite muri guverinoma ugasanga umuntu yigeze akarakajya mu murenge cyangwa mu mudugudu cyangwa mu karere nyine abo bantu bakaba bamutinya ariko oya ijambo ry'imana iravuga ngo nzakwambika igitinyiro imbere y'abantu ariko none se igitinyiro ni iki ntabwo igitinyiro none se igitinyiro ni uguhutaza abantu none se reka nkubaze uwo mwana w'umukobwa ko bamukase yarakomeretse yarababaye ese amategeko ahana nde areka nde ariko baramukomerekeje yataye umwanya yarababaye none se bagiye kumukomeretsa ajyeye ariko nyumvira niki se kuri kuvuga ngo hari abantu ngo bigire abantu ngo badanje ngo ukabona ngo bafite igitinyiro yego imana yatwambitse yamwambitse nako
Oya wenda nawe wabona. Wenda ubwo nawe wabona Imana yarakoye nawe wabona ugifite. None sisi n'ugurimo. Ke ntacyo. Kuko yaravuga ngo nzakwambika igitinyiro. Ariko nimbasa gifite. Ariko mutinya nyine. Ariko ndagutinya kubera iki? Mutinye mwana. Uzuko mutinye bro. Uzuko hari umuturage. Acawe. Aho kugira ngo ngaje kumuyobozi. Acawe peti. Uri kubyumva? Acawe. Umuturage kugira ngo ngaje kumuyobozi. Ariko bite byawe. Aje gushaka. Aje. Gushaka ibyangombwa usanga ngo haringo kanaka. Kanaka subwo kanaka harimo abaturage bahohoterwa. None se umwana w'umukobwa yarakomerekejwe. Ese ko babandi buretse. Uribuka tukiva muri COVID. Uravuga babandi bo kukibisagara bazanya. Ko bari abo bakubise mugenzi wabo bakamukomeretsa. Yego. Bagafungwa. Yewe bagahabwa imbabazi na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ese babo bakasuye umwana w'umukobwa bakamukomeretsa bahanwa nande? Nukuvuga ngo nuko ngo uretse gato ndeba hano n'umwana wo kwa Fande. Ariko Fande afande bivuze iki? Afande nyine bivuze iki nyine bisobanuye iki? Bivuze nyine kwa Fande. Noneho ngo nta mpamvu zikomeye zuko urwego ruhagarariye ubushinjacyaha rwaregera pariki. None se ubundi bari babafungiye iki bemeye kugira iki mu manza? Ubugenza cyaha bwaregeye parike. Ehe. Parike nibo bashinja cyaha. Baregera nabo. Oya da. Ehe. Ikirego cyabageze imbere. Bakibumbuye mu isesengura bavuga bati nta mpamvu zikomeye z'ukuyuje zero yaba yarakaswe. Ariko birahari biragaragara yuko yabonye. Bati kandi afite ipapuro byo kwa muganga. Abandi mu kusobanura baravuga ngo yanyuze mu kirahure. Yakinyurishijwemo nandi. Ese wanyura mu kirahure ntukomereke mu maso ntukomereke n'amaboko yose ugakatwa bene nkaha ngaha. Irega uhantu ni imitsi. Ariko umuntu erega sinuje ngo naye ntaririmo. Ubirimo witwa Allen. Eh. Nundi witwa Gasana yantare nabo yarahabaye. Yantare. Pampi. Ndamubona. Biravuga ngo ngo ntacyaha gikomeye cyuko yabagize gute yakurikiranwa. Rero ikintu ndi kwibaza ni amategeko ahanande akarekane. Uyu ni ya mwana ngo ni wa kwa Fande. Ariko Afande ni kabira gani nyine uwa Fande? None se uwo mwana wo kwa Fande azahohotera abantu cyangwa se azahohotera abantu nibarangiza ngo bamufungure ngo nuka ari umwana wo kwa Fande? Amategeko ahanande akarekane. Ese jihad wowe uramutse ukomerekeje umuntu wavuga kuri uwo kwande? Ibyo bintu rero bizatuma bamwe mu bayobozi bihereza urwaho bamwe mu bayobozi guhohotera abantu no kubambura utwabo. Ngo nukubera ko ngaba abantu ngo nabo kwande ngo nafande. Afande ni ibiki? Amategeko ahanande arekande. Ariko ikirego iyo winciye mu mizi yacyo usanga hari bigize icyaha. Nugukubita no gukomeretsa byinjira cyaha. Nugukubita no gukomeretsa. Ariko nibigera mu bushinjacyaha rero umushinjacyaha yakirebye arakitegereza arakizuminga aravuga ariko ikibazo cyaha kirimo. Ikibazo si umushinja cyaha. Kuba barabaza umuntu nta cyaha kirimo. Ikibazo si ubushinja cyaha. Ikibazo ndibaza amategeko yubakitse ate? Aya mategeko arareba bande? Ni bande atareba? Aya mategeko arahanande? Ni bande adahana? Ese kuba mvuka kwa kanaka ngo papa wanjye afite inyenyeri ye ngo nafande yarwaniye igihugu nibyo reka tubimushimire warakoze. Ariko mu gukora ibyo byose ntago bimuhereza uburenganzira bwo guhohotera. Kate kavu yararimbye ngo afande ngo reka uwo mwana muhoza amarira. Ubwo rune we yagize atyati mugani wa yandirimbo ya kavu ivuga ngo afande reka uwo mwana muhoza amarira. Reka uyu mwana muri ndekereza kukarumesha. Kuko ikigaragara umuntu yarabazwe. Ibipapuro byo kwa muganga birahari. Amafoto arahari. Nibikomere birahari. Nibikomere birahari. Reka uwo mwana wawe bamushinja. Umushinja cyahera yarabirebye aravuga ati nta mpamvu n'iyi n'imwe ifatika yuko iki kirego nakiregera urukiko. Dufite rero bamwe mu bayobozi bitwaza ibyari byo bagakinagaza. Hakaba mbere yaho hari harabanje kuvugwa ruswa yagombaga guhabwa umukobwa kugira ngo aceceke ikibazo cye afunguze abo bantu aranga. Ubwo abantu bari kwibaza rwose iyo ruswa itarahawe uwo mukobwa yahawe umushinja cyaha.
ubwo niwe ya nonese nanese nimba umushinja cyayarabonye akabona ko iyo dosiye nta kibazo ifite akamurekura nicyo kintu rero ndi kukubwira amategeko yubakitse ate arareba nde amategeko yubakitse neza kiretse ahubwo ikibazo cyo nonese ubwo nimba amategeko yubakitse neza sibyo uwa mushinja cya kandi yiza amategeko uyu ya mushinja cya wasanga ati yubatse neza hey uyu mwana w'umukobwa rero nave kuri uwo mushinja cya cyangwa se nagenda arengere urundi rwego ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari abantu benshi uyu munsi bahohoterwa bagahohoterwa na bamwe mu bayobozi bakomeye kubera ko nyine nabo bantu icyo ricyo kirakureba ibyo ni ibiki ni fora ndinde urinde njyewe se ndinde wowe nyine uri emi uranyumvira mwana wo kwa fande nta cyaha afite nta kosa afite bunuwo kwa fande narebye ubu uwo mwana bakomerekeje ubari he araryamye ari mu rugo arimo ararwana n'ibisebe n'agahinda k'ibyo bikomere yatewe n'abo bantu kandi bagakomeza bidegembya ariko ngo kuko ngo papa ngo papa wabo bandi bamukomerekeje mawe ibi bintu simbisi bavuga ngo buzo kwakira agira neza cyangwa neza reka nkubwize ukuri rero jihad reka nkubwire igihe muri 2024 tugifite bamwe mu bantu bateye gutyo turacyabagira urambwira yuko ni ukuvuga ngo umwana wo kwa fandi iyo ngiyo ntabwo yajya kujya muri gereza se uyu ati yaragukubiza tetis hari umupapa nakunze nashatse kuvuga izina umwana uramuzi nawe umwana we yakoraga amakosa menshi cyane nuriya muyobozi ufite umwana uhora muri gereza ubu yanatorotse uramu papa ngiye naramukunze oya reka ntabashobora kumukunda mu gihe atahaye umwana uburere bwe oya ikibazo ntabwo ari we reka nimba aravuga ngo umwana nimba umwana yarakoze amakosa aravuga ati rero nawe kandi uramu papa yari we muyobozi wa gereza uraje kandi umbwire iki genda uyu mupapa yaravuze ati mwana wanjye narakubyaye nguhereza igishoboka cyose nguha n'ubumenyi dore amafaranga ngaya igihe cyose uzakora amakosa uzabibazwe ku giti cyawe ariko hari igihe umwana ageze kujya muri gereza kubera tekinike uzabimbaze neza uriya mwana rero uyu muyobozi ngiye naramukunze amaze gutoroka gereza yagiye he aho yagiye si impazi ntihandeba yanyuze he aho yanyuze se ngende umuryango ngende umuryango yaciyemo alo ibyo byo kujya mu nkiko mugatangira ngo mwarabazaga reka niba umuntu wawe kuba ari ese kuki wumva ko umuntu wa umuturanyi wawe aguye mu kibazo mu cyuho mu cyaha sibyo yego we yahanwa ariko uwo uwa umuntu wawe kubera ko uri umuyobozi ugakoresha imbaraga kugira ngo ntahanwe waba uri kubaka iki ni ukuvuga ngo turasaba abayobozi bo mu nzego zitandukanye zaba izibanze cyangwa izisumbuye urwego rwose nimba umuntu wawe mubyara wawe umugore murumuna w'umugore wawe musaza w'umugore wawe memu nawe ubwawe cyangwa na mugore wawe Yakoze ikosa. Reka bihanirwe. Cyangwa n'umusambanye wawe. Ego. Oya. Nito. Ariko ku kantu uvuze. Oya buretse. Na none hari umuntu uvuga ngo. Ese ko wa muntu wanjye. Ko najyaga njya kumureba. Hari ukuntu nibetaga nkajya kumureba. Nari uzibetaga. Kandi ikindi abari suspect. Abakekwaho. Rero mu gihe ari gukekwa reka gukiranwe. Bireka akekweho. Noneho urukiko rukora akazi kabo naho kujya kwivanga nyuma kandi iyo babafatiye muri icyo cyaha mutangira kujya imbere y'inkiko muvuga yuko mwari muri kubaza nimba bahafungiye bajye batuzanira na rekoda zayo kuko ibi bintu biraza kuza kudindiza ubuyobozi n'imitangire ya serivisi y'ubutabera ugasanga umushinjacyaha wa mutugaritse ati uwo muntu ndetse uretse akagenza icyaha none se nagenza icyaha akamfungira inshuti yanjye we biraza kugenda gute oya nimba iri mu cyaha ihanwe nyine namfungira inshuti wowe uraza umbere inshuti
uretse gatoya none se abantu twese dufite inshuti ntizigafungwe kuki se tutazi kwari inshuti zacu tutazibuza mbere yuko zikora icyaha ariko umuntu ukora icyaha ntabwo umubwira ngo ngwino ukora icyaha cyangwa ntugikore ntabwo bizi mwana gera rero hari ibintu uri kumbwira mwana mwana nkumva mwana sinzi zawe utangiye kuzana ukazana ibintu by'ubushuti no mu buyobozi n'ibiki byose none se nimbura inshuti yanjye none kuki inshuti yawe yakoze icyaha cyangwa iri gukekwa icyaha wareta ikagikurikiranwaho ntabwo mbere inshuti mwana ibyo byihorera uraza umbere inshuti wowe kuri kumbwira ngo inshuti yanjye bayifunge inshuti yanjye ni ikora icyaha inshuti nyanshuti igakekwaho icyaha yagira no mu rukiko namusura sibyo nkamubwira ihangane ariko nkanamugira inama ariko ntago nagira effort kugira ngo inshuti yanjye nimba yakoze icyaha kiyiveho ahubwo nakumira icyaha kitaraba aka kaboro karaha inshuti yanjye regardez pas touché. Yes, vraiment? J'ai de m'ajouter à Angel. Ah oui, regardez pas touché. Reba. Yes. Ariko nujya gukoraho. Ukaweka ugahisha. Ntabwo bizaba ari bizima. Nibaza kuvuga ngo akantu kame yashyizaho cyangwa umuntu yashyizaho ko waje ukagatwara. Hari icyo rero bita ngo inshuti yibonera mu byago. Rero kukubonera mu byago ntabwo bivuze ko ibyo byago nimba byaje turabibona. Ubwo rero se. Ariko none inshuti kurinda icyago. Inshuti nyashuti yibona uri mu bibazo shaje hadi. Oya, uretse gatoya. Umuntu nimuramukanya arakubwira ngo kabura icyago. Buri cyago nanjye mbura ikindi. Yego. Ariko nimba icyago wakigezemo. Ndakurebera muri iki cyaha ahubwo inshuti yanjye nayirinda gukora ibyaha ntago nakumva ko ngiye kuyisova iri mu byaha iri mu ngaruka z'icyaha yego impamvu ubutabera butatanzwe hariya cyangwa budatangwa ni ukuvuga ngo hari umuntu wanjye uzankurikirana akabijyamo akavugisha urwego runaka kugira ngo rubashe kumurekura ukavamo kuko ejo abone nari ndi ku rukiko nkunda kujya mu manza mbona umugabo wari ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka itanu ibipimo byo kwa muganga biragaragaza ko umwana yagize gute yasambanyijwe barangije ngo itanu barangije ngo ni umunyarwanda uya hano hafi cyane tugarutse rero aha hantu shuti zanjye wowe warinda inshuti yawe kumwe bavuga ngo inshuti yibonera mu byago ari ukuvuga ngo inshuti yibonera mu byago n'inshuti uyirinda ibyago cyangwa icyaha kandi nanone ibyago biratandukanye hari ugupfusha hari ugupfa sibyo reka tujye mu byaha inshuti yakoze ibyaha wayisapotinga kuko yakoze ibyaha kandi binagaragara noneho bigashiduka nuko yabihamijwe n'urukiko cyangwa inshuti yawe wayirinda ibyaha aho hagati aho wakora iki ntibivuze ngo inshuti yawe nimba iri mu byaha uyitererane ariko nanone nuyishyigikira muri bya byaha ubwo urabutaniye hehe nayo ejo nawe ucikiwe umuntu yashyize ikintu hariya wakiba sibyo ni ukuvuga ngo mbere yuko aba bakobwa bajya gukatana amaboko abandi bo mbere muzi yuko bakatanye imyanya y'ibanga cyane ikagenda oya ntabwo tubizi neza akabaho no kogosha none aba bakobwa bahuriye ku mugabo ese ni n'umugabo batu ntatinya kwita ko bagiye bari bagiye no kuko ntabwo bari bagiye gusenga oya se nimba babarimbwira ni umugabo bapfuye ngo umukobwa yasanze undi aravuga ngo kubera icyo uraha niwe wese kubera icyo uraha ati uyu ni umugabo atarakasha tumara imyaka itatu anyicundaho ati noneho uri kuzana izo burage zawe ati mwana reka burage aca burage arangije ngo akubite ikirahure aramubaga ubu rero urukiko abahagarariye ubushinjacyaha baramurekuye
Byabereye aha ngaha hano igahanga. Umwe yarafungiye igikondo, ndafungiye muri Kicukiro. Bwayo ngo ariko bayobozi nimureke kwijandika mu byaha. Niba umuntu wawe ari muri RIB, jya kuri RIB umusabe, mumumpe tuganire, umusure, umuganirize, ibyo umubwire umubwire, nturangize ugende. Urekera ukamuzenguruka tu ofisi, mutimenyera gahunda ukomeza ati atimenyera wagwana menyera dosiye. Ati uriya muntu ni uwanjye, fasha sha, fasha fande, ni uwawe, ni uwanjye, ujye ubikurikirana. Kandi uri kumva nzagutembereza hirya no hino, kandi urabizi ko turi inshuti. Uyu ntari bi none se nibigenda gutya kwaje kwa pra ntacyo ahomora. Ahomora ariko nukanye nawe gikura ntari bi, reka mbikurikirane. Urumva ibiganiro nk'ibyo nibyo baba bibereyemo. Umuturage akahagwa wajya kuwaka serivisi ngo nuko uri umuyobozi cyangwa ubwo nuko ngo nusimbize umuyobozi. Yego sinzi kuki umuyobozi nimba mwavuze ko nawe ari nk'umuturage kubera icyo ari bunceho ku murongo we ntajye ku murongo. Yego nyine erega biriya biragiye kwinjiramo nanjye mbyinjiyemo nawe, ariko wowe hari harimo kuza harimo na kuzina kuze. Reka nanjye ntonde njye ku murongo, ningerwaho ndahabwa serivisi kuko nibyo kuze na kuzine nibo bagomba guhabwa serivisi zihuse. Kuze twigeze kugera muri iyi mihanda wa wundi se kuze awe ndanamukumbuye. Rero leta yakabikozeho nk'ibi bintu, ariko icyo mbakundira iyo muhamwe n'iki iyo muri kurikiranwa icyo cyaha usanga muri kuvuga ya ndongo ngo reka da ngo nta bintu bya ruswa ngo ibyo twavuganye ngo nabazaga nimba uwo muntu afungiye aho cyangwa abo bantu bafungiye aho. Ese kubera iki mutajya muri Airtel Tigo na MTN ngo mukure yayo majwi ngo mwumve ibyo bavugaga n'ibyo baganiriye? Ese bavuze iki, baganiriye iki, bari bagamije iki? Ariko nk'uyu mushinjacyaha nk'aba bantu ikintu kibashobora ni uko nabo uwe ahura nk'icyo na wa wundi waje kumusaba ubutabera. Ndibuka hari urubanza rwarimo kuburanwa rwa Titi uriya w'umubyinnyi ariko nabonye ngo asigaye ari mu rukundo uriya warakuze Titi se uriya se uriya nyambo se buriya nyambara kuzerega hari uwashinjaga ruriya rubanza baramufunze hari n'umuca bose bari magerageza